ubwigenge bw'u Rwanda bwo ku itariki ya mbere Nyakanga umwaka w'1962 bwaje ku bushake bw'abakoloni nibo babutanze. Umuntu yavuga ko babahaye ku isahani baravuga ngo si un plateau d'argent. Bivuga iki? Bivuga ko nta ntambara yabaye yo kuburwanira, nta guhangana hagati y'abanyarwanda n'abakoloni byabaye kugeza ubwo abakoloni batsindwa nk'uko byagiye bigenda mu bindi bihugu, bakagenda bahunze nk'uko byabaye muri Congo Mbirigi bibukaga ubwigenge bwabo ejo ku itariki ya 30 Kamena. Bo bari bujuje imyaka 61 ejo kuko babubonye ku itariki 30 z'ukwa gatandatu 1960. Twebwe rero mu Rwanda, Rwanda Burundi niko batwitaga, barabuduhaye, babuduha ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi mwaka 1962. Aha rero mu bindi bihugu dufashe nk'urugero igihugu cya Mozambique cyangwa igihugu cya Angola, ni ahantu hagiye haba intambara yo kwibohora kugeza ubwo umukoloni atsindwa bagafata igihugu bakakiyobora bakizihiza umunsi w'ubwigenge. Ejo bundi ku itariki 25 Kamena Mozambique yizihizaga imyaka 46 imaze ibonye ubwigenge kubera ko babonye kuri 25 z'ukwa gatandatu 1975. Frelimo izamura ibendera ryayo, abanyaportugali bari barabakoronije bahamaze imyaka irenga 400 baragenda. Twebwe rero suko byagenze, Ababiligi barabuduhaye. Ntabwo wavuga ngo higeze haba intambara hagati y'Abanyarwanda n'Ababiligi ngo barasane kugeza ubwo Ababiligi batsindwa bagende. Amashyaka ya politiki yari mu Rwanda yavutse menshi mu mwaka w'1959. Yari ane makuru niyazwi ane, ariko hari n'andi mato mato atavugwa cyane. Ariko hari ishyaka rya Parmehutu, hakaba ishyaka rya UNAR, hakaba ishyaka rya Aradere, hakaba n'ishyaka rya Aprosoma. Parmehutu yabanje kwitwa MSM, Mouvement Social Muhutu. Mouvement Social Muhutu niryo zina ryayo rya mbere, ikivuka muri 57. Nyuma reza guhindura izina yitwa Parmehutu, bivuga ngo Parti du Mouvement pour l'Emancipation Hutu. Aprosoma ikitwa Association pour la Promotion Sociale de la Masse ya Joseph Habyarimana Gitera umunyesavi. Hakaba n'ishyaka rya RADER, Rassemblement Démocratique Rwandais, ryari ishyaka ry'abantu b'injuju rinjuke abize muri groupe scolaire y'indatwa i Butare, biganjemo Abatutsi ariko batashakaga umwami ufata, bashakaga bita ngo une monarchie constitutionnelle, no kuvuga umwami uganje nk'uko bimeze muri biriya bihugu by'u Burayi, aho ubutegetsi bwose buba buri mu ntoki za minisitiri w'intebe wavuye mu ishyaka ryatsinze mu matora y'abadepite. Niko bimeze mu Bubiligi, niko bimeze muri Suwede, niko bimeze mu Bwongereza. Ishyaka ryabonye amajwi mu nteko ishinga amategeko niryo rivamo uwo minisitiri w'intebe. Nicyo rero na RADER yashakaga. Kubyumvisha Abanyarwanda b'icyo gihe ntabwo byari byoroshye kumva ngo bazaba bafite umwami uganje wicaye nta cyemezo afata, nta Munyarwanda wabyumvaga. Irindi shyaka rero nyine ubwo nari mvuze Aprosoma, RADER na Parmehutu, irindi rya kane ni UNAR. UNAR yari Union Nationale Rwandaise, ryo ryari ishyaka rishyigikiye umwami, rikunze umwami, rishyigikiye Kigeli V Ndahindurwa, rishaka ko Ababiligi bavira mu gihugu u Rwanda rukabona ubwigenge. Niryo shyaka navuga ko ryari ishyaka ryaharaniraga ubwigenge
nkuko byagenze mu bindi bihugu naho parlementu yaravuga ati nekareke iby'ubwigenge tuzaba tubireba hanyuma ntabwo ingenzi dushaka nimubanze mudukize abatutsi mubanze mudukize ingoma ya cyami bagende ngibyo aho Rwanda rutandukaniye aho Rwanda rutandukaniye na nibindi bihugu byo muri Afrika byo bwageze ku bwigenge Ababiligi rero byarabashimishije urumva bashyigikiye parlementu kubera ko itabarwanyaga barayishyigikira parlementu abariyo itsinda amatora ya kamarampaka abariyo ihabwa ubutegetsi igitangaje rero kitaraboneka handi mu bihugu bya Afrika kabineti ya mbere kayibanda yari iri mu aminisitiri batandatu b'Ababiligi aminisitiri babiri n'abasekereteri d'etat bane b'Ababiligi b'Ababiligi mwari mwabona igihugu kibona ubwigenge ariko abaminisitiri bakaba ari abakoroni ubwo se urumva nibwo bwigenge rero twibuka uyu munsi ku itariki ya karindwi ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi nicyo tuba twibuka niyo mpamvu usanga abanyarwanda iyi tariki batayiyumvamo cyane utubivugiye iki iyi tariki ya mbere z'ukwa karindwi iheruka kwizihizwa itariki ya mbere z'ukwa karindwi umwaka w'1973 hari ku cyumweru hari ya kuri stade regional Nyamirambo kayibanda yari ahari afata ijambo yanarakaye rwose yaramaze kumenya yuko bari bamutegurira kudeta abwira abanyarwanda bari aho ati numvise ko ngo mushaka gukorana kudeta ngaho se nimuyikore ndebe kuwa kane barayikora hari ku cyumweru kuwa kane tariki 5 z'ukwa karindwi 1973 Habyarimana na bagenzi be barayikora urumva niwo munsi wa nyuma independence y'u Rwanda yizihijwe kuri Habyarimana yizihiza iya gatanu nyakanga kugeza apfuye muri 1994 inkotanyi zije nazo zizihiza iya kane umunsi wo kwibohora iya kane nyakanga bivuze iki bivuze yuko umunsi w'ubwigenge nta munyarwanda ubwiyumvamo ntawo ubyiyumvamo ntabwo wahindura itariki y'ubwigenge muri Mozambique ngo bikunde umunsi w'ibirori ntabwo wahindura umunsi wa independence ya Angola 11 z'ukwa 11 ngo bikunde ntibishoboka ntabwo wahindura 36 muri Congo Kinshasa ntabwo bishoboka ariko mu Rwanda ubutegetsi bugiyeho bashyiraho itariki bishaki kubera yuko ariyo bumva ko yabagejeje ku buyobozi bumva ko aribwo bagize impinduramatwara ifatika niyo mpamvu Habyarimana yinjiye ya gatanu nyakanga hanyuma FPR inkotanyi nayo ikaba yizihiza iya kane nyakanga umunsi wo kwibohora ubwigenge bw'abanyarwanda rero nyine busigaye twebwe dusigaye tubwumva ku munsi wo kwibohora ukumva ko ubaye umunyarwanda w'ukuri watsinze ivangura watsinze amacakubera yari yose watsinze ubuhunzi wacyuye impunzi zose ushaka ko abanyarwanda babana mu mahoro mu bumwe bakaba abanyarwanda bakarenga iby'amoko yego ni amateka yihariye ku byerekeye independence y'u Rwanda nagira ngo mbanze usobanurire abatwumva reka mbaze ikibazo cy'amatsiko ariko gifite ipfundo ryihariye riri buze kwegera imbere rikagera ku kiganiro nyirizina cyatuzinduye kuri aprosom hajemo promotion d'oramase hanyuma kuri MSM cyangwa kuri Parmehutu hazamo Hutu no mu magambo yagiye akoreshwa cyane cyane mu gukangurira abahutu kwanga abatutsi no kubereka ko aribo originaire aribo benyiri igihugu aribo mwimerere ukwiye kumenya uko wirwanaho ndetse ukanga banyamuzaho cyangwa se abatari abene igihugu b'abatutsi donc iyo mvugo ya rubanda nyamwinshi na Hutu donc yo egoisme yo gushyira kuri Hutu ukumva ko ari ubwoko bugiye kugira favor cyangwa faveri cyo kintu kiza no kwishyaka ariko ubutegetsi reka tuvuge côté politique ereze make umusenateri senateri na politique n'ubundi bari buri kumwe bivuze iki mu mvugo ya politique kuvata ishyaka ariko ubutegetsi rikitiranwa n'ubwoko ni ibintu bibabaje cyane iyo nyito y'ishyaka ishingiye ku gice kimwe cy'abanyarwanda cyangwa ku gice kimwe cy'abanyagihugu ni ibintu bibabaje ariko nta n'ubwo byabaye mu Rwanda honyine no muri Kongo mbiri bagize icyo bitaga abako
association de bakongo yo kwa ba Joseph Kasavubu muri Afrika henshi hagiye havuka ayo mashyaka agendera kumoko mu Rwanda rero nakayibanda hari abantu bamugiriye inama bamubwira bati kuraho icyo kintu cyahutu arabyanga ndese ahubwo uwitwaga baritazari bica mu mpaka wari mu Rwanda cyaka ukomeye cyane wa Parlement hutuwe wo mu Ruhengeri arabyerura aravuga ati muzahindura ibindi byose ariko iyo nyito ndabarahishye kwihindura mugakura Parlement hutu yewe kiretse haruza uzaca hejuru y'umurambo wanjye urumva nta bunyarwanda yiyumvagamo yashakaga ikintu hari ikintu akantu kahutu bakiragamo no kugira ngo rubanda nyamwishi biyumve ko bibareba ariko hari amagambo mabi yagiye yavugwa nabo barwanashyaka ba Parlement hutu bavuga bati abatutsi bayirimo muri Parlement hutu murate gihe dongo no kuvuga mwabaye ingaruzo wa muheto mwagiyemo mutabishaka abayirimo murategihe abavuye mu gihugu namwe namwe murategihe ntabwo muzakigarukamo kayibona niho yigeze kuvuga rimwe kuri stade inyamiramba muri meeting ya Parlement hutu aravuga ngo abarunari bahunze ngo bazajya binjira mu gihugu nk'umunyeshuri wakererewe ngo niwe binjira nyonyomba ko mwarimo atamubona bagenze yamubona bakigirayo akicara bagaceceka ngo nuko n'abatutsi bahunze bazajya bagaruka urumva ikintu u Rwanda rwabuze muri abo bayobozi bashinze amashyaka y'icyo gihe ni esprit national no kuvuga gukunda abanyarwanda muri rusange ukareka kubacamwa ibice kandi ishyaka ryiza rifite izina ryiza burya ryari inara Union Nationale Rwandaise mu kinyarwanda baryitaga ishyaka ry'abashyirahamwe imbaga y'inyabutatu nyarwanda umwami rudahego yakunda gukoresha iyo shusho yuko ari nk'amashyiga atatu yiziko ngo twava mu umwe ntitwarya abahutu bavuyemo abatutsi bavuyemo abatwa bavuyemo ntabwo tuba tukiri abanyarwanda urumva byari ishyaka rifite izina ryiza cyane kandi bikagaragarira n'umubayoboke baryo abantu ntabwo bakunda kubyibuka kenshi buriya mu mpunzi za 59 itandatu na rimwe amoko yose y'abanyarwanda arimo mu mpunzi zagiye Uganda i Burundi Congo harimo abahutu harimo abatwa harimo abatutsi ibyo ni ibintu abantu babaye hanze tuzi ndabaho urugero rumwe hari village imwe y'umushiha yitwaga buhoro yitwaga ngeruka yikoga bugogo muri village ya bugogo na ngeruka aho ni umushiha ababaye umushiha badukurikira barahazi muri bugogo bari abatwa gusa hari village yuzuye abatwa abatwa kubera iki abatwa kubera ko bakundaga umwami bari ingabo z'umwami nibo bafataga amacumu bagatera abaporosoma no kuvuga abanze umwami nta nubwo iki gihe Parlement yamenyekana cyane ubwo ndavuga muri za 59 mu kwezi kwa 7 ukwa 8 gutyo babitaga abaporosoma gitere yarakoze propagande irusha Parlement hutu ku buryo abanze umwami bose babitaga abaporosoma izo ngabo z'abatwa nizo zari milise y'umwami aho rero umwami ahunze nabo bahunganye n'umwami bahungana n'abatutsi abahutu nabo abahutu nuko nabo hari abahutu babanyakuri bareba kure banze gutandukana n'abashebuja kandi babona yuko mu byukuri nta gihugu cy'abahutu gusa kizabaho abanyarwanda bagomba kubana amoko yose yari arimo rero buriya ntabwo byabatangaza abantu bose abantu babireba babaye hanze bose barebona ko no mu bahungutse baje nyuma ya 94 ayo moko yose arimo nuko tutakigendera ku moko ntaho byanditse ariko umuntu ashishuje neza usangamwo bice bitatu by'abanyarwanda reka dukora kandi ka ikirisema hari igihe nk'abantu baganira cyane cyane abantu bakunda kugaruka ku mateka y'u Rwanda ariko nyirize nabagize nko kuri genocide yakora abatutsi bashaka kugaruka ku ntangiriro y'urwo rwango rwakuze pe rukagiraho ruhinduka ingengabitekerezo ya genocide ariko mu bijyanye n'imyaka akavuga ati murabizi byawe 59 bati 59 bati mushaka kusubiza muri 59 ukumva umwaka igihe cy'umwaka 1959 ubaye umwaka
ugarukaho kenshi. Yeah. Ariko mu buryo buri bwiza bwo kuvuga amateka. Mm. 59 hari hiki muri côté politique. Yeah. Umwami Mudahigwa yaratanze. Yeah. Ariko ubwami bugikomeza kuko kigira wa gatatu ndahindurwa yaramusimbuye. Yeah. Kuki 59 bafata nk'umwaka uri mipfundo ry'ibibazo kandi n'undi hakirimo umwami. Yari umwami bimeze bite? Okay, umwami ni kibazo cyiza. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze itariki 25 z'ukwezi kwa karindwi muri 59 atanga ari Bujumbura. Icyo gihe hitwaga Usumbura. Mu mutwe rero ariko yatanze imitwe ishyushye bimeze nabi usubiye inyuma muri 57 hari harabaye yanyandiko bita manifeste de bahutu yari yaranditswe na Kayibana na bagenzi be yaroherejwe mu muryango w'abibumbye bagaragaza karengane kagirirwa abahutu mu Rwanda abagaragu b'ibwami nabo ku buryo batanatekereje bari baranditse n'inyandiko ngirango n'abagaragu 12 b'ibwami bandika bitandukanye n'abahutu bavuga ko nta naho bahuriye nayo cette document très maladroit yanditse ku buryo usanga babuze kureba kure urumva ndashaka kuvuga yuko umwami Rudahigwa yagiye Usumbura bavuga ko yari afite gahunda yo kujya gusaba visa yo kujya muri Amerika Usumbura niho hari ambasade y'Abanyamerika yari afite rero gahunda yo kugira ngo ajye gusaba ibyangombwa azajye kuvugira u Rwanda mu muryango w'abibumbye muri Roni mu nama ihaba buri mwaka mu kwezi kwa 9 no kwa 10 icyo bita Assemblée Générale inteko rusange y'umuryango w'abibumbye asabe mu ijambo avuge asabe umuryango w'abibumbye kumukiza Ababiligi ahangaha abantu bakumva ko twebwe abanyarwanda n'abarundi twari dutandukanye n'abanyekongo abanyekongo yari koloni belge wari umutungo bwite w'Ababiligi kwebwe Rwanda Burundi twarindagizo indagizo umuryango wabibumbye waragije Ababiligi kubera yuko Ababiligi baraha muri Kongo twebwe twahoze ahubwo turi koloni y'Abadage Abadage batsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi yose baturagiza Ababiligi bari muri Kongo Tanganyika nayo yari y'Abadage bagerageza Abongereza bari muri Kenya no muri Uganda nuko twabaye indagizo z'umuryango wabibumbye umwami rero yashakaga gufata ijambo ngo rero aza gutanga ku buryo butunguranye umugogo barawuzana Parmehutu rero yari yiteguye ko n'Ababiligi bafatanije bari biteguye ko umwami adasimburwa n'umwami bari biteguye ko bahita bashyiraho umuprezida bahita baproclama Repubulika abarunari babere ibamba hari imwima aho umugogo w'umwami bawutabarije imwima inyanza ingabo z'ibwami ziraza n'amacumu baravuga ati uwitwa Rukeba na Kayumba Kakayumba yari umwiru Rukeba François yari secrétaire général wa Inare baravuga ati kirazira mu muco wa Kinyarwanda ntabwo umwami atabarizwa batavuze umusimburo Ababiligi bararebana bareba ayo macumu bareba abasirikare b'Abanyekongo bari bahari ariko ntibari bari baje biteguye kurwana ibyo bintu byakorewe aho ngaho byarabatunguye haba ikintu cyo kujijinganya bate okay ngaho nimutubwire uwo mwamusi mumusimbura ninde ntabwo yarazwi kubera yuko Rudahigwa nta mwana yabyaye urumva nta mwana yarabyaye nta muhungu yarafite bate ngaho nimutubwire rero arasimburwa nande bahamagara umwana w'umusore icyo gihe yari afite imyaka 23 murumuna we witwaga Ndahindurwa Jean Baptiste bati ngo uyu mwami baramuhaguruza hari umusore muremure cyane bamwuriza kuri podium bamwereka abanyarwanda impundu ziravuga bakoma amashyi berekana umwami abazungu bararebana bati baravuga ati uriya tuzamukura hejo uriya mutima niko bibwiraga urumva nuko umwami rero umugogo we ubona gutabarizwa hanyuma kigera rima yima mu nduru urabyumva nawe
yari n'umujene rwose y'imyaka 23 udafite inararibonye muri politique Rogiste yavuze ko yamusuzuguye cyane munsi wa mbere amubonye ati nabonye agahungu karekare kamaso manini na marinette manini katabona atazi cyakora atazi uko afata ibyemezo niko yabyanditse mu gitabo cye yanditse muri 1988 kitwa de la féodalité à l'indépendance à la démocratie de la féodalité à la démocratie niko colonel Rogiste yabivuga mu gitabo cye nuko impamvu rero tuvuga ngo impunza 59 nuko urumva hagati y'ukwezi kwa karindwi igihe umwami Kigeri yimye kugeza mu kwezi kwa 11 hari uwo mwuka mubi amashyaka akora umwami atemewe abazungu bamusuzugura ibintu nk'ibyo